Adolf Hitler. Adolf Hitler niwe mugabo wa mbere mu mateka y'isi mubi wigeze kubaho, kuko uyu mugabo niwe wakoze ibikorwa byinshi cyane biteye ubwoba ku isi, harimo na Jenoside yakorewe Abayahudi. Nanone twakwirengagiza yuko uyu mugabo ariwe wateguye Intambara ya Kabiri y'Isi. Adolf Hitler, akenshi ibitabo byinshi cyangwa n'amateka n'ukuntu abantu benshi bamuzi nk'umuntu mubi cyane. Ese Hitler yigeze agira abagore? Yigeze akundana mu buzima bwe? Yari abanye ute n'igitsina gore? Nta gutinda, reka dutangire ikiganiro. Gusa ndakwibutsa, utarakora subscribe, kora subscribe kuri YouTube channel yacu bayita Prime Empire, kugira ngo utazacikanwa n'ibindi biganiro. Adolf Hitler yavutse tariki 20 Mata mu 1889. Uyu mugabo yavukiye muri Australia. Yaje gupfa tariki 30 Mata mu 1945 i Berlin. Uyu ni umujyi mukuru w'Ubudage. Uyu mugabo Adolf Hitler yakoze ibikorwa byinshi cyane. Yabaye dictatorship leader, cyane cyane yuko ariwe muntu wateje Intambara ya Kabiri y'Isi. Uyu mugabo Adolf Hitler, nanone twakwirengagiza yuko ari amakuru amuvugaho yuko hari abagore babiri yigeze gukundaho. Umwe bamwita Jenny Lubin, uyu ngo yari mwishwa we. Bivugwa yuko Hitler yamukundaga cyane kandi yaramufiraga cyane. Bivugwa yuko uyu mugore mbere yo kugira ngo asohoke mu rugo yabanza gusaba Hitler uruhushya. Uyu yari mwishwa we, gusa ngo ku myaka 24 yaje kubana na Hitler, babana mu nzu imwe. Nanone hari undi mugore bita Eva Braun, niwe mugore cyane cyane uvugwa mu mateka ya Hitler, kuko nta niwe mugore bapfiriye rimwe. Uyu mugore yabanye na Hitler ubuzima bwe bunini cyane, gusa byaje kurangira yiyahuye. Bivugwa yuko Hitler yasezeranye mu 1945, habura iminsi mikeya cyane ngo apfe. Bishaka kuvuga yuko uyu mugore basezeranye mu minsi ya nyuma. Uyu mugore yagerageje kwiyahura inshuro nyinshi cyane kubera yuko Hitler atamwitagaho. Hitler yitaga kuri politike cyane, dore yuko rimwe na rimwe mu biganiro bye yavugaga yuko umugore we ari igihugu cye. Uyu Eva Braun kenshi byaramubabazaga cyane. Yagerageje kwiyahura inshuro ebyiri zose, gusa biza kurangira adapfuye. Uyu mugore yapfiriye rimwe na Hitler ubwo biyahurishije acide. Hitler mbere yo kwiyahura yabanje kwirasa kugira ataza kunyura mu bubabare bukabije cyane. Mu mateka bavuga ko Hitler nta mwana yigeze abyara. Ibyo biri mu ntwaro bifashishije mu rugamba bamutsinda, kuko bavugaga ko ari ikiremba, bikamubabaza cyane, bigatuma afata imyanzuro ahubutse. Ngaho kora subscribe n'ubu turakora subscribe. Uyu ni Prime Empire.